Muraho neza abakunzi bacu baradukurikira umunsi ku munsi. Iyi ni ya YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV, aho tuje kosora ikizamini kiba kimaze gukorwa kugira ngo turusheho kubona imyitozo ihagije, kugira ngo nitugerwaho tuzatsinde ku manota hejuru kandi bitatugoye. Impamvu tuba tuje kosora kino kizamini kiba kimaze gukorwa, ibibazo biragaruka, nugerwaho uzabona ibibazo byose warabibonyeho. Kanda subscribe aho hasi kugira ngo ikintu cyose nkizeho ni icyatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsinda, ujya urahita ukibonera ku gihe. Cyaba kino kizamini kiba kimaze gukorwa ari icya mbere, amasomo ngenda bashyiriraho na biriya bibazo nkunda gupostinga biba birikunda kuza mu kizami. Ukeneye kode tubwira akarere ushaka, itariki ushaka n'isaha ushaka, utubwire ubwoko bwa kode ukeneye, aho waba uri hose mu gihugu mufatire kode. Ukeneye kwiga amategeko y'umuhanda turi kumwe cyangwa mu buryo bwa online dukoresheje telefoni, twandike cyangwa uduhamagare ni kuri 0789351626. Ibyo byose tubigufashemo. Ndakeka ko wamaze gufata agapapuro, ndakeka ko wamaze gufata agakaramu, ndizera ko wamaze gukanda subscribe aho hasi. Reka dutangire n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Icyapa gifite ishusho y'uruziga kuko iyi ntabwo ari mpande eshatu, iyi ntabwo ari mpande enye, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Tagirwa serivisi ni muri metero 30. B, umuvuduko munini ntarengwa utegetswe ni kilometero 30 mu isaha. C, umuvuduko muto ntarengwa utegetswe ni kilometero 30 mu isaha. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo aho ibinyabiziga bihagarara ni imbere mu birometero 30. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cyukuru wamaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hazo cyukuri nta kindi ni C, umuvuduko muto ntarengwa utegetswe ni kilometero 30 mu isaha. Iyo ubonye kino cyapa uhita wongeza umuvuduko, umuto uragenderaho akaba ari uyu nguyu uri mu birango. Nubwo uramutse utwariye muri kilometero 25 mu isaha bakwandikira, ariko utwariye muri kilometero 50 mu isaha nta kintu bagutwara, kubera ko bari kukubwira ngo umuvuduko uri buze kugenderaho muto abe ari uwo nguwo wanditswe mu birango. Ndizera ko waramutamo C, umuvuduko muto ntarengwa utegetswe ni kilometero 30 mu isaha. Ndizera ko waramutse kwandika ku papuro, tari wahisemo. Ndizera ko n'icyambwa kije mu kizamini wakora mu kanya urahita ugikora. Murabizi nego yacu no gukora rimwe tugahita dutsinda. Ikibazo cya kabiri kikabaza ngo ibinyabiziga birekeranije mu butumwa ntibishobora gutonda uburebure burenga umurongo wa metero 500. Iyo bibaye bityo ibinyabiziga birekeranije mu butumwa bishobora kugabanywamo amatsinda atonze umurongo utarengeje metero 50 z'uburebure, kandi hagati yayo hakaba byibura metero 50. Ariko ibyo nibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira: niba ibinyabiziga bigiye mu butumwa byatonda umurongo urenze metero 500 bigabanywamo amatsinda. Iryo tsinda bagabanyijemo rimwe riba rigomba kuba byibura rifite uburebure bungana na metero 50. N'umwanya uri hagati y'itsinda riri imbere n'iriri inyuma, uriya mwanya uba uri hagati ubitandukanya byibura nawe ukangana na metero 50. Ariko ibyo nibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira: nibe ibinyabiziga bitajya bigabanywamo amatsinda? Ibinyabiziga bya polisi biherekeranyije. B, ibinyabiziga by'abasirikare biherekeranyije mu nsisiro. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ubwo A ikaba ari igisubizo cy'ukuri na B ikaba ari igisubizo cya nyacyo, aho ni kuri C. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cyukuru wamaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hazo cyukuri nta kindi ni B, ibinyabiziga by'abasirikare biherekenyije mu nsisiro byo ntibikurikiza rino tegeko. Nubwo byaba bitonze umurongo urenga metero 500 ntabwo bigabanywamo amatsinda. Ndizera ko waramutamo B, ndizera ko waramutse kwandika ku papuro, tari wahisemo. Ndizera ko n'icyambwa kije mu kizamini wakora mu kanya urahita ugikora. Ukeneye
ukeneye kode, mbwira ubwoko bwa kode ukeneye, umbwira akarere ushaka gukoreramo, itariki ushaka n'isaha ushaka, mufatire kode aho waba uri hose mu gihugu. Ukeneye kwiga amategeko y'umuhanda mu gihe gito ukagenda ugakora rimwe ugahita utsinda, twandike cyangwa uduhamagare, ni kuri 0789351626. ibyo byose tubigufashemo. Ikibazo cya gatatu kikabaza ngo iyo ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa nacyo gikuruye ikindi, uburebure bw'ibikururwa bukaba burenga metero 18, hatabariwemo icyo kinyabiziga cya mbere kiziritseho, hagomba ibi bikurikira. Hagombwa iki? A, umuherekeza w'ikinyabiziga cya kabiri. B, abaherekeza babiri. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuru amaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Haze cyukuri nta kindi ni A, umuherekeza w'ikinyabiziga cya kabiri abakenewe. Bino binyabiziga bikururwa n'inyamaswa cyane cyane bikunda kuba mwabura butayu bwa Sahara mu majyaruguru ya Afrika, mwabira bihugu muri za Egiputa, ni bakunda kuba bino bimashini cyangwa bino binyabiziga babikururwa n'inyamaswa. Rero mu gihe uburebure bwayo burenga metero 18, hatabariwemo icyo kinyabiziga cya mbere kiziritseho, habakenewe umuherekeza w'ikinyabiziga cya kabiri. Ndakeka ko waramusamo A, ndizera ko waramuskandika ku papuro, tare wahisemo, ndizera ko nicyamuka kije mu kizamini wakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya kane kikabaza ngo ibinyabiziga bikurikira bigomba gukorerwa isuzumwa rimwe mu mezi 6. Ibihe binyabiziga? A, ibinyabiziga bitwara abagenzi muri rusange. B, ibinyabiziga bigenewe gutwara ibintu birengeje toni 3.5. C, ibinyabiziga bigenewe kwigisha gutwara, ibidukoresha turi kubigisha gutwara. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo ibisubizo byose ni ukuri. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuru amaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hazo cyukuri nta kindi ni D, ibisubizo byose ni ukuri. Ibinyabiziga bitwara abagenzi muri rusange, zino modoka za Yutongo, ibinyabiziga bigenewe gutwara ibintu birengeje toni 3.5. Bibutsa ko toni ari urugero rw'uburemere, aho toni imwe ibingana n'ibiro 1000. Na C, ibinyabiziga bigenewe kwigisha gutwara, ibidukoresha turi kubigisha gutwara, biba bigomba gukorerwa isuzumwa rimwe mu mezi 6. Ndizera ko waramusamo D, ndizera ko waramuskandika ku papuro, utari wahisemo, ndizera ko nicyamuka kije mu kizamini wakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya gatanu kikabaza ngo iyo kuyobya umuhanda ari ngombwa bigaragazwa kuva aho uhera no ku burebure bwawo n'icyapa gifite ubuso bw'amabara akurikira. Wenda se ikimodoka kinini cyaguye mu muhanda kirawufunga, cyangwa se hari imirimo iri gukorwa mu muhanda n'igihe cy'imvura ibitaka byaguye mu muhanda birawufunga, biba ngombwa ko bayobya umuhanda. Aho mugomba kunyura bashyiraho icyapa gifite ubuso bw'amabara asate: A, ubururu, B, umweru, C, umutuku, D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuru amaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hazo cyukuri nta kindi ni A, ubururu. Bakoresha ibyapa bitegeka, kandi ibyapa bitegeka bifite ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru. Bari batubajije ku buso bavuga ngo umuhanda hano urayobeje, uyoberejwe iburyo, icyerekezo gitegetswe kunyurwamo kata iburyo gusa. Iyo badakoresheje bino byapa bitegeka, bakoresha icyapa kiranga kiba cyanditsemo ngo deviation, ariko nacyo kiba gifite ishusho ya mpande enye, ubuso buba busa ubururu n'ibirango by'umweru. Cyaba igitegeka cyaba n'icyo ngicyo kindi kiranga bakoresha kiba gifite ubuso bw'ubururu, ugomba guhitamo A ivuga ngo ubururu. Ndakeka ko waramusamo A, ndizera ko waramuskandika ku papuro. Ikibazo cya gatandatu kikabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Icyapa gifite ishusho ya mpande 3 kuko uru ntabwo ari uruziga, ntabwo ari mpande enye. Umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ibirango
birango by'umukara. Kikaba gisobanuye iki mu byapa byo ku mihanda? A, iherezo ry'umuhanda w'ibyerekezo bibiri. B, iteme rinini kandi rirerire. C, ifungana ry'umuhanda. D, iherezo ry'iteme rifunganye. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuri amaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hazo cyukuri nta kindi ni C, ifungana ry'umuhanda. Umuhanda watangiye ari mugari, ugeze imbere urafungana. Rwaba uruhande rw'iburyo, rwaba uruhande rw'ibumoso bigira uruhare mu fungana ry'umuhanda. Iyo ari uruhande rw'iburyo rwonyine rwagize uruhare mu fungana ry'umuhanda, baravuga ngo ni ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira umuhanda iburyo. Rwaba ari uruhande rw'ibumoso rwonyine bakavuga ngo ni ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira umuhanda ibumoso. Impande zombi iyo zigize uruhare mu fungana ry'umuhanda, dusubiza ko ari ifungana ry'umuhanda. Kino cyapa kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biburira. Murabizi tuyamo kwata n'ibyapa byo ku mihanda, ibyapa biburira, ibyapa byo gutambuka mbere, ibyapa bibuza, ibyapa bitegeka n'ibyapa biranga. Subira kuri YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV, urebe video nagukoreye amoko atanu ibyapa byo ku mihanda, urasoza kwireba nta kibazo kirekeye ku byapa cyakugora. Ikibazo cya karindwi kikabaza ngo mu gihe umuntu ufite ubumuga bwo kutabona yambuka umuhanda yitwaje inkoni yera y'abatabona, uba ugomba kwitwara ute? Aho umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gufata iyo nkoni nk'icyapa kimumenyesha ko agomba guhagarara. B, vuza ihoni ukomeze. C, gabanya nurangiza ukomeze witonze. D, ibisubizo byose ni ukuri. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuri amaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hazo cyukuri nta kindi ni A, umuyobozi w'ikinyabiziga bagomba gufata iyo nkoni nk'icyapa kimumenyesha ko agomba guhagarara, ukirinda gutanguranwa nawe kubera ko ntabwo ari kureba. Kabanza kambuka umuhanda akabona gukomeza urugendo rwawe kugira ngo utamuteza ibyago. Ibyo byago haba harimo n'ibyo kubura ubuzima. Niyo mpamvu ugomba guhita uhagarara ugafata iyo nkoni nk'icyapa kikumenyesha ko ugomba guhagarara ukareka gakomeza. Ikibazo cya munane kikabaza ngo amatara y'urugendo mu gihe cy'ibihu. Amatara y'urugendo mu gihe cy'ibihu bigenda bite? A, ni meza kuko tumureba kure. B, ni mabi kuko arakugarukira akaguhuma amaso. C, akwizeza ko abandi bakubona. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuri bamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro. Hazo cyukuri nta kindi ni B, ni mabi kuko arakugarukira akaguhuma amaso. Buriya amatara y'urugendo mu gihe cy'ibihu aba ari mabi kuko arakugarukira akaguhuma amaso. Ndakeka ko waramusamo B, ndizera ko waramusikandika ku papuro. Ikibazo cya cyenda kikabaza ngo umuyobozi w'ikinyabiziga yakora icyo ahuye n'ikinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo gicanye amatara y'umuhondo aburira. Ugomba kwitwara ute? Aho umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko no gutambukana ubwitonzi. B, ikinyabiziga cy'ubutabazi. C, yagize ibyago. D, umuvuduko urenze. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuri amaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hazo cyukuri nta kindi ni A, umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko no gutambukana ubwitonzi. Ugomba guhita ugabanya umuvuduko ugatambukana ubwitonzi kugira ngo udateza ibyago abantu bari gukoresha inzira nyabagendwa cyangwa se ari byo mwita umuhanda. Ndakeka ko waramusitamo A, ndizera ko waramusikandika ku papuro. Ikibazo cya 10 kikabaza ngo umuyobozi w'ikinyabiziga yakora iki igihe ageze ku kazamuko gashinze cyane. Utwaye ikinyabiziga ugeze ahantu hashinze cyane hazamutse cyane, uba ugomba kwitwara ute? Aho umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko
akaguma ku ruhande rw'iburyo yirinda ibyago. B. Gukandagira ikirenge cya amburiyaje no kuvuza ihoni ryo kumenyesha. C. Kugumana umuvuduko n'icyerekezo wari ufite mu muhanda. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo guhagarara ku mpera z'uwo musozi. Hano uba ugomba kwitwara ute nk'umuyobozi w'ikinyabiziga? Itegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuru wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hazo cyukuri nta kindi ni A. Ubuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko akaguma ku ruhande rw'iburyo yirinda ibyago. Niba uri umuyobozi w'ikinyabiziga uri kugenda mu nzira nyabagendwa cyangwa se umuhanda uri kuzamuka ugeze ahantu haterera cyane, ugabanya umuvuduko ukaguma no ku ruhande rw'iburyo wirinda ibyago. Uguma ku ruhande rw'iburyo kubera iki? Kubera ko niba ugeze ahantu haterera cyane ukanabona no kunyuranaho cyane, uzi ibumoso unyuranaho bishobora kuguteza ibyago. Ahubwo ugabanya umuvuduko none ukaguma no ku ruhande rw'iburyo kugira ngo wirinde ibyago. Ndizera ko waramutamo A, ndizera ko waramutse ukandika ku papuro. Utari wahisemo ndizera ko nicyamuka kije mu kizamini urakora mu kanya urahita ugikora. Mbibutsa ko ukeneye kode ziri kuboneka ukwezi kwa kane, ukwezi kwa gatanu n'ukwezi kwa gatandatu. Wasaba kode yabi yo kurushya rwa burundu cyangwa kurushya rw'agateganyo. Twandike cyangwa uduhamagare utubwira akarere ushaka gukoreramo, itariki ushaka n'isaha ushaka, tubigukorere mu gihe kitarenze iminota 3. Ukeneye kwiga amategeko y'umuhanda ukazajya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsinda, twandike cyangwa uduhamagare ni kuri 0789351626 tukwigishe ujye mu kizamini ukore rimwe uhita utsinda. Ikibazo cya 11 kikabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Ese kino cyapa urabona gifite ishusho? Icyapa gifite ishusho ya mpande enye, ubuso bw'ubururu n'ibirango bigizwe n'amabara abiri ariyo umweru n'umutuku. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? A. Isangano rifite ishusho ya T. B. Inzira idakomeza. C. Aho batelefonera. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuru wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano izo cyukuri nta kindi ni B. Inzira idakomeza. Kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biranga, kikaba kigaragaza ko inzira giteho mu ntangira idakomeza. Bajya banakibaza mu buryo bw'amagambo bakavuga ngo ese icyapa kigaragaza ko inzira giteho mu ntangira idakomeza kirangwa n'ibirango bigizwe n'amabara sate, uzavuge ko ari umweru n'umutuku. Niba kikubaza mu buryo bw'amashusho gutya uhitemo B ivuga ngo inzira idakomeza. Ndizera ko waramutamo B, ndizera ko waramutse ukandika ku papuro. Ikibazo cya 12 kikabaza ngo za autobisi zagenewe gutwara abanyeshuri zishobora gushyirwaho amatara abiri asa n'icunga rishije amyatsa kugira ngo yerekane ko zihagaze no kwerekana ko bagomba kwitonda. Ayo matara ashyirwaho ku buryo bukurikira. Ashyirwaho ku buhe buryo? A. Amatara abiri ashyirwa inyuma. B. Amatara abiri ashyirwa imbere. C. Rimwe rishyirwa imbere irindi inyuma. D. B na C ni ibisubizo by'ukuri. B. Amatara abiri ashyirwa imbere na C rimwe rishyirwa imbere irindi inyuma bikaba ari ibisubizo by'ukuri, aho ni kuri D. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuru wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hazo cyukuri nta kindi ni C. Rimwe rishyirwa imbere irindi inyuma. Rimwe rishyirwa imbere kugira ngo abayobozi b'ibinyabiziga baturutse imbere baze kubona ko iyo autobisi ihagaze bamenye ko bagomba kwitonda. Irindi rigashyirwa inyuma kugira ngo n'abaturutse inyuma yayo bamenye ko bagomba kwitonda, kubera ko zino autobisi batubwiye ko ziba zitwaye abanyeshuri. Birashoboka ko mwabo banyeshuri harimo n'inshukira mu mugomba kwitonda. Rimwe rigashyirwa imbere irindi inyuma kugira ngo aho waba uturutse hose umenye ko ugomba kuza uyisanga urushijeho kwitonda. Ndizera ko waramutamo C, ndizera ko waramutse ukandika ku papuro. Ikibazo cya 13 kikabaza ngo itara ryo guhagarara ry'ibara ritukura rigomba kugaragara igihe ijuru rikeye nibura mu ntera ikurikira. Iyo bavuze ngo igihe ijuru rikeye biba bishoboka ko ari na saa 6 z'ijoro,
ariko mu kirere nta gicu kibuditse kirimo. Nibyo bita ngo ni nijoro igihe ijuru rikeye. Hari abantu bagira ngo ni saa 11 bugiye gucya. Oya, birashoboka ko ari na saa 6 z'ijoro. Metero 100 ku manywa na metero 20 mu joro. Metero 150 ku manywa na metero 50 mu joro. Metero 200 ku manywa na metero 100 mu joro. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hazo cy'ukuri nta kindi ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kubera iki nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Umuntu ashobora ko gucaho ari ku manywa telefoni iri kwaka ntubibone kubera ko haba hari urumuri rw'izuba. Ariko urebe kwa bino bisubizo bine bari baduhaye, intera yo ku manywa irutiya nijoro. Ese birashoboka ko wabonera itara muri metero 100 ari ku manywa, byaba ari nijoro ukabiribonera muri metero 20? Oya, ahubwo iyo ari nijoro ushobora kuba uhagaze nk'inyamirambo wareba Sonatube ukabona itara ririyo kubera ko ari nijoro. Ariko ku manywa n'umuntu yagucaho telefoni iri kwaka ntube wabibona. None hari intera yo ku manywa irutiya nijoro kandi ibyo ntibishoboka. Niyo mpamvu duhisemo ko nta giso cy'ukuri kirimo. Niyo mpamvu tuyanditse ku papuro. Pere wahisemo ndiza ko nicyamuka kije mu kizamini wakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 14 kikabaza ngo bumwe muri ubu bwoko bwa feri ituma imodoka iguma aho uko yaba yikoreye kose ku muzamuko cyangwa ku gacuri bya 16%. Imyanya ya feri igomba gufata igakomeza kwegera ku buryo bw'ibyuma niyo umuyobozi yaba atarimo. Ubuhe bwoko bwa feri? A, feri yo guhagarara umwanya munini. B, feri y'urugendo. C, feri yo gutabara. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hanzo cy'ukuri nta kindi ni A, feri yo guhagarara umwanya munini. Bari babitubwiye mu kibazo, batubwiye ngo imyanya ya feri igomba gufata igakomeza kwegera ku buryo bw'ibyuma niyo umuyobozi yaba atarimo. Ese iyo umuyobozi w'ikinyabiziga atakirimo kiba kiri kugenda? Oya, kiba gihagaze. Haba harimo ubuhe bwoko bwa feri? Feri yo guhagarara umwanya munini. Ndakeka ko waramusamo A. Ndizera ko waramusyandika ku papuro. Feri y'urugendo yo ni ya yindi ituma imodoka ihagarara ku buryo bwizewe bubangutse kandi nyabwo. Uko imodoka yaba yikoreye kose, yaba igeze ahaterera cyangwa se igeze ahacuramye. Noneho feri yo gutabara ni ya yindi ikoreshwa mu gihe feri itari gukora neza. Ibyo ni ibibazo bitatu babazaho, bikubwiye hakiri kare, nugerwaho uzahita ubikora cyangwa nuhura nabyo mu kizamini urakora mu kanya. Ndakeka ko waramusamo A. Ndizera ko waramusyandika ku papuro. Ikibazo cya 15 kikabaza ngo utugaromori turi mu mbavu z'ikinyabiziga tugomba kugira ibara rikurikira. Tuba tugomba kuba dusa dute? A, umweru. B, umuhondo. C, umutuku. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hazo cy'ukuri nta kindi ni B, umuhondo. Utugarurumuri turi mu mbavu z'ikinyabiziga tuba dusa umuhondo. Uturi imbere ku kinyabiziga tuba dusa umweru. Uturi inyuma ku kinyabiziga tuba dusa umutuku. Ibyo ni ibibazo bitatu babaza. Niba ramuka babikubajije uzahita ubikora kubera ko mba mbikubwiyeho hakiri kare. Ndizera ko waramusamo B. Ndizera ko waramusyandika ku papuro. Ikibazo cya 16 kikabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Icyapa gifite ishusho ya mpande 3, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ibirango by'umukara. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? A, ahegera umuhanda unyerera. B, imbere ipine ryapfumutse. C, ahegera icyago kidasobanuye ukundi. D, imbere hari hatangirwa serivisi. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi.
ndakeka ko izo cyukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano izo cyukuri nta kindi ni se ahegereye icyago kidasobanuye ukundi. Kino cyapa kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biburira. Ukibuka ko bino byapa biburira bishyirwa hagati ya metero 150 kugeza kuri metero 200 y'ahantu habyerekana. Ntabwo kizaba gishinze aho hantu hari icyo cyago kidasobanuye ukundi, ahubwo uzabanza ugenda urugendo hagati ya metero 150 kugeza kuri metero 200 ubone kugera aho hegereye icyo cyago kidasobanuye ukundi. Kino cyapa kiba gishatse kuvuga iki? Hari igihe ugera mu gace hari utwago dutandukanye, umuyaga w'intambike, ikoni iburyo, amabuye ahanuka, utubuye dutaruka, bakabona bataratondekaho ibyapa bitanu, ahubwo hano bagashyiraho kino kimwe kivuga ngo ahegeye icyago kidasobanuye ukundi, kugira ngo nuhagera umenye ko ugomba kwitonda. Ntibahite bakubwira ngo ni umuyaga w'intambike ngo ugende wishyizemo umuyaga w'intambike ubonye n'amabuye araguhanutseho, ahubwo bashyiraho kino kimwe kikubwira ngo hari ibyago bidasobanuye ukundi, wowe menya ko ugomba kwitonda. Ndizera ko waramutse Mose, ndizera ko waramutse ukandika ku gapapuro. Ikibazo cya 17 kikabaza ngo icyapa cyerekana uburebure bw'igice cyatera ibyago cyangwa by'ahantu amabwiriza y'icyo cyapa agomba gukurikizwa kirangwa n'ubuso bw'ibimenyetso bikurikira. Kirangwa n'ubuso n'ibimenyetso bisa bite? A, ubuso umweru, ikirango ubururu. B, ubuso ubururu, ikimenyetso umweru. C, ubuso ubururu, ikimenyetso umweru n'umukara. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tekereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano izo cyukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese waramusamo D? Ese waramutse ukandika ku gapapuro? Turabahisemo, ndizera ko n'icyamuka kije mu kizamini wakora mu kanya urahita ugikora. Ibyapa ukunda kubibaza haba mu buryo bw'amagambo haba mu buryo bw'amashusho. Ni ingenzi ko wasubira kuri YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV ukareba video no gukorera amakota n'ibyapa byo ku mihanda, urasoza kuyireba nta kibazo kirekeye ku byapa cyakugora. Ikibazo cya 18 kikabaza ngo umurongo w'umuhondo ucagaguye uciye ku nkombe nyayo y'umuhanda, umusezero w'inzira y'abanyamaguru cyangwa w'inkengero y'umuhanda yegutse, uvuga ibi bikurikira. Uvuga iki? A, guhagarara umwanya muto birabujwe ku burebure bw'uwo murongo. B, guhagarara umwanya muto n'umunini birabujwe ku burebure bw'uwo murongo. C, aho bahagarara umwanya munini cyangwa umuto. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano izo cyukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Bishatse kuvuga iki? Batubwiye ngo uriya murongo w'umuhondo ucagaguye ariko ugaragaza ahantu hari inkombe nyayo y'umuhanda, ubusobanuye iki? Hano baratubwira ngo guhagarara umwanya muto birabujwe ku burebure bw'uwo murongo. B, guhagarara umwanya muto n'umunini birabujwe ku burebure bw'uwo murongo. C, baratubwira ngo aho bahagarara umwanya muto cyangwa munini. D, baratubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Uriya murongo ugaragaza rero inkombe mpimbano z'umuhanda. Niyo mpamvu duhisemo ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Niyo mpamvu tuyanze ku gapapuro, utari wahisemo ndiza ko n'icyamuka kije mu kizamini wakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 19 kikabaza ngo icyapa cyerekana ahantu amategeko y'umuhanda urombeje ibice byinshi atangira gukurikizwa kirangwa n'ibirango ibimenyetso by'amabara akurikira. By'amabara asate: A, umweru n'umukara. B, umweru n'umutuku. C, umweru n'umuhondo. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano izo cyukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kubera ko icyo cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biranga. Kiba gifite ishusho ya mpande enye, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru. Bari batubwiye ngo kirangwa no kuba gifite ibirango by'amabara asate, amabara aba ari umweru. Hano hari ahantu ubonye handitse umweru gusa,
ntaho. Niyo mpamvu duhisemo ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kiba gifite ibimenyetso cyangwa ibirango by'amabara asa umweru. Ubuso buba busa ubururu, ishusho yo aba ari mpande enye, kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biranga. Subira kuri YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV urebe video y'amoko atanu ibyapa byo ku mihanda, urasoza kuyireba nta kibazo kirekeye ku byapa cyakugora. Ikibazo cya 20 ari nacyo cya nyuma cyabajwe mwa kino kizamini cy'uyu munsi kirabaza ngo igihe ikorwa ry'imirimo ribangamiye cyane cyangwa buke. Uburyo bwo kugenda mu nzira nyabagendwa ahakorerwa imirimo hagaragazwa ku buryo bukurikira. Wenda se igihe cy'imvura ibitaka byaguye mu muhanda bari kubitiyura, cyangwa se ikimodoka kinini cyaguye mu muhanda kirawufunga bari kugikuramo, hari imirimo iri gukorwa mu muhanda. Ahakorerwa imirimo hari ikintu kiba kigomba kuhagaragaza. Ese bashyiraho ibyapa biteye bite? Icyapa cyera cya mpande enye zingana zifite uruhande rwa metero 0.30. B uruzitiro ruri ku mpera y'iburyo. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuri amaze kugitamo, ndizera ko izo cyanya cyo maze kucyandika ku papuro. Hazo cyukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahakorerwa imirimo bashyiraho biriya byapa bitegeka bavuga ngo umuhanda hano hari gukorerwa imirimo, icyerekezo gitegetswe kata iburyo gusa, komeza imbere gusa cyangwa se kata ibumoso gusa. Biriya byapa bitegeka biba bifite ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru. Iyo badakoresheje ibyo byapa bitegeka bakoresha kiriya kiranga kiba cyanditsemo deviation, kiba gifite ishusho ya mpande enye, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru. Ndizera ko umenye impamvu duhisemo ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ndizera ko nikiramuka kije mu kizamini urakora mu kanya noneho babikosoye urahita ubikora. Ndizera ko kino kizamini dukosoye hari ikintu kigufashije. Kanda subscribe aho hasi kugira ngo ikintu cyose nkizeho ni icyatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsinda, ujya urahita ukibonera ku gihe. Cyaba kino kizamini kiba kimaze gukorwa ari icya mbere, amasomo ngenda bashyiriraho na biriya bibazo nkunda gupostinga biba biri gukunda kuza mu kizami. Ukeneye kode tubwira akarere ushaka gukoreramo, itariki ushaka n'isaha ushaka, utubwira ubwoko bwa kode ukeneye, ese niyo ku ruhushya rwa burundu cyangwa niyo ku ruhushya rw'agateganyo, tugufatire kode mu gihe kitarenze iminota 2. Ukeneye kwiga amategeko y'umuhanda turi kumwe cyangwa se mu buryo bwa online, aho ni ku bantu bari kure cyangwa akaba ari hafi ariko akaba afite nk'akazi katamukundira ngo aze twigane mu ishuri, turakwigisha twaba turi kumwe cyangwa kuri telefoni, wazagerwaho ugakora rimwe ugahita utsinda. Mutwandike cyangwa muduhamagare ni kuri 08993551626. Ibyo byose tubibafashemo. Ndabakunda cyane, Imana ibamugisha, mugire ibihe byiza. Abari hafi gukora amahirwe masa.